Deu cu un fitum cu remis. Acum mere ce corgi. Ia, we. Cum? Mă dai, gira hino de. Deu cu un remis am o iungu ca a camera. Nani se, o fite ce ce vazo. O se ce vazo fite. Umugore wanje tumaranye imyaka ine atarantambyarira. Muse ni wacu tudatera inda. Joacă banzemuras. Joacă banzemuras. Sibiu. Asta nu cuverici. Sibiu. N-a pusat de mucum. Ricum. Arico. N-a abdis și mângeam bana mucusim. Este pe agenda, buta cu cani. De va. Abandi va vorba la mama, ibi panura, va ce ne iubitem. Coco. De va mucum bana, ardeam nebucarinda voci. N-a gaturu ca venzi, n-a ci asu. Se șeruba așa, cu eu cu ce n-a făcut, cum e zingea, nu poșu asta. Nu, se avani bagore babagabo ariko ni ngiyuzi gushaka kuko nashatse nabi. Ubu bandi bagore babagabo bararabambaye byenda bingana nabi. Ah kuki ushaka kuntera gahinda buri munsi. Buri munsi buri munsi buri munsi. Nta munsi bwakirukambiye nabi. Hari umugore wanganirije arambira ngo ubu ngo niteje urushinge ngo rw'amezi atatu muri rw'atandatu. Man umugabo n'umushofe ababyuka higa higa ibiraya higa higa. Nareko yatunga umugore ariko yarambiye ati ngiyewe ati mishyizemo urushinge rw'amezi atandatu urikumva numva gahinda karanye ndibaza ati ibaze nk'umugore wanjye baje biko cyangwa nawe warakoze urikumva nakora ibyo bintu akoshe wagiye ureka ubwo urikumva kuko natinyuka gukora ibyo bintu uzajya aho abagore b'ingari bigize ingari isi uze kungereranya nawe hakoshe ubundi kuki utampa agaci ndeba tumaranye imyaka ingari se tumaranye imyaka ibiri. Uno mwaka wa gatatu nushira utarambyarira nge nzahita nguta imiti cyaka abandi hano hanze hari abana bashaka kubyara ndetse n'ibyo witeye ufite na gahunda yo kuba njyewe se niteye inda njyewe niteye inda ngira njyewe witeye inda shyayi abagore muri abanyabwenge ndabaza rwose ngo ugende ukiteza ibishinge kwa muganga ukiteza teza warangiza ukaza unshushanya njyewe mvunika shyari koko watinye kugatekereza ibyo bintu koko njyewe. Uno mwaka nushira umenye yuko nushira utambyari ngende ahita muta urikumva mana yanjye njye ashaka kuko ibintu uri kumore ntago ari byo ariko mana ushakira muho koko ntibazamo ukuntu nagushatse ngo uri umugabo mwiza witonda umeze neza none uwo kujya umpoza ku nkeke buri rukerera induru yawe ako she utinya imana yo mwijuru niba uri umukristo. Nago bagutera inshinge mu mubiri nago bishyizemo imipira nasejeri niba umuntu atabyara abizire iwacu mu bwoko bw'iwacu dutera inda kandi iyo twabikoze rimwe abahita basama nago tujya dutera inda kabiri ni rimwe gusa tujya ibuza imibiri ibintu bihita birangira ariko we sinzi cyangwa ni iwanyu mutabyara ariko ngiye kubyigaho nzamenya icyihishe ibingibi mpereza umupira nigere no ku kazi. Urambone inkwano nagutanzeho warangiza ukamunkorera ibintu njyewe ngo marabuze nk'ikintu narenzaho wowe niba uzi uri umugore w'umunyabwenge uzi ubwenge ushaka ikintu cyatuma umbyarira niba ari n'abaganga bagutera ibishinge ugende ubabwire ati mwaribeshye umugabo wanjye n'umugore yananye kuko n'umwaka nushira utambyarira genda ahita amuha kandi ubwana afashe n'icyemezo nshobora no kujya ku kazi sinagaruke muri uru rugo bareba n'iyindi utwa na gereza shyamba nanjye ngo narashatse shyira ngaho mva mubaze gatoya nase ni gute iyo ngiye ku kazi iyo ngiye ku kazi na nubwo namubwira ngo musigire n'iposho cyangwa ufite abandi bayagu induru yawe ya buri mu gitondo ubwo bw'ibyo biryo nabirya bikanamanuka mbaragize natinye naho mbiye usababwira umuntu ukuri yareze agatinyuka akakubwira ngo muhe ibyarya nase musigire ngaho ariko wowe n'ubundi guhera uyu munsi nta n'iposho nzongera kugusigira kugira ngo ubone yuko ibyo wakoze utamimye
Ako se mwa baha mwaramutse. Mwaramutse neza. Ako se ko namye numva intonganya mu rugo rwanyu byagenze gute. Nari ngire yakubyuka nguze tujye ku kazi. Buriya byanyuye. Ahora n'iki wa muganga ko nashatse nawe. Ubu nange ndebe ukuntu mfite umugore mwiza. Akambere ikigoryi. Yawe. Mada igira hino ndebe. Ndebe umugore mwiza nk'uyu ngo yakambera. None se ufite iki kibazo? Uzi ikibazo mfite? Umugore wanjye tumaranye imyaka ine ataranambyarira. Muse ni wacu tudatera inda, muse ni utabyara. Ako se mugabo, izi yuko kubura urubyaro bishobora kuba. Uyu mugabo buri munsi abona kira ku nkeke ngo urubyaro ibintu byabaye urubyaro hano mu rugo nta mutima mwiza nta kintu cyane nka mbere. Mu bwoko bwe wacu dukora rimwe tugahita dutera inda. Kandi kindi akenshi tubyara n'Imana. Gusa ni gute yambwira ngo maze imyaka ibiri ngeze nabaciye mu ijambo nk'abantu mubana wasanga ikibazo atari we kiriho kandi nanone wasanga atari we kiriho ngo mubwire hari umugore wanganirije arambwiye ati ngiye nishyizemo agapira uri kumva abagore basigaye ari abanyabwenge nanze kumva ko nanjye ari abanyabwenge nanze baze kubyuka buri gitondo uhahira umugore nanze kumva ufunika umugore nk'icyana cy'inyoni uyu n'akazi agira ni njye umutunze yarangiza akankora ibintu nk'ibyo ariko ndashaka kumenya ikishye inyuma y'ibi ngibi. Cha ndumva ibyo bintu byanyu rero ari birebire. Aho ni birebire aho twigira no gukazi. Ubu ngubu kujya na byemere na ni posho musigira. Na winzara ni imurya. Inzara ni imurya. Azabona yuko ibyo yakoze naba ari agapira yishyizemo. Azagenda abwire kwa muganga bagakuremo. Naba ari urushinge bamuteye. Azagenda bamubwire bareba uko ni kuntu babigenza. Muri kumva. Gusa nakugira inama ntabwo afata imwanzuro yo kwicisha umugore inzara. Burya agaciro k'umugabo nuko umugore aba yariye yanambaye. Wowe rero ahubwo icyo kibazo mufitanye mwazakigaho nyuma ariko ibyo byose wabitunganyije by'ishingano bya z'urugo. Nizo nama nakugira. Ariko uzajya ngo ngende nishinga umutwe wose maze nitege. Nese wa mugabo kubizi kuri inshuti yanjye. Nge nzajya nkomeze ngaburira umuntu mugabo ari nk'icyana cy'inyo. Oya, uwo nicyo kintu. Umugore agira agaciro mu rugo ariko yabyariye umugabo. Uyu nicyo kintu cyatumye rero ujye iwawe utanga inkwano urahamukura. Ni uko iyo byose ari kuzaza. Nese ureba inyiturano y'ibi ngibi. Ureba inyiturano y'ibi ngibi. Oya. Ni iterinda. Kwanza nanjye. Iri joro n'utantera. Oya madam. Oya. Umva nkubwire. Eh si wumva. Si byo mba mbabwira. Umva nkubwire. Ni wowe utabyara ahubwo. Ni njye utabyara. Kuko nanjye iwacu. Ndi butura mu rugo. Ariko abantu bose bambanziriza. Mu bakobwa barindwi bose tuvukana. Bose batatu barabyaye harabura ngewe. Nana ni ngewe ngumba yavutse iwacu. Ubwo nshaka guhangana nanjye ndabikwereka inzara ni ikwica uzagenda ubwire muganga ati nkura n'ibyo wagiye umbyarire uzi ko yabigiyemo si ibyo bintu ajya ngo abandi bagore ahita yumva ko hari ahantu uhurira n'abandi bagore ngagenda ufata amafaranga muri ya varisi uze guhaha uteye kurya ariko niba uri umuntu w'umugore ibyo muze kubikemura ibyo muze kubikemura ndaze kubikemura akazi twanaterere kugenda barabi iwacu nta bugore kibyo wayo njyarana nawe ngewe umupapa kuba twarasezeranye ngo nabishake gatanya ndetse tubigabana ubundi umukobwa ngende ngewe muri Kigali icyo ni iki byare ibyo se biracyagezweho muri iyi myaka ninde mugore ukibyara warabyibagiwe ahubwo. Ntushobora kureka kumpahira ntacyo bimbwiye we.